ubwo nari maze kugimbuka data yambwiye amagambo ntazibagirwa agira ati mwana wanjye igihe wavukaga wararize cyane ariko isi yo yavugije impundu. Ibyo bizakwigishe kubaho ku buryo umunsi uzapfa uzagenda unezerewe ariko isi izasigara ikuririra ibabajwe nuko ibuze umuntu w'ingenzi. Turi mu gihe ikiremwamuntu kititaye ku gisobanuro cy'ubuzima. Mu by'ukuri twibagiwe icyo ubuzima buvuze. Ikiremwamuntu tugeze ku rwego dushobora kohereza umuntu ku kwezi ndetse ubu ntibigifatwa nk'ibintu bidasanzwe, ariko tugowe cyane no kwambuka umuharuro ngo dusure abaturanyi bacu. Tugowe cyane no gutabara abavandimwe barwaje ababo. Ubu umuntu yakoze igisasu cyambukiranya imigabane ballistic intercontinental missile ndetse gishobora no kurimbura isi mu kanya gato, ariko hari miliyoni nyinshi z'abantu bicwa n'inzara umunsi ku wundi. Ibihugu by'ibihangange bitunze amamiliyoni n'amamiliyoni aho kugira ngo bafate amafaranga bafasha abakene, ahubwo barayashora mu ntambara zo kurimbura ikiremwamuntu. Ndetse tumaze kugera ku buhanga buhanitse cyane aho dushobora gukora amarobo adukorera akazi atwibukira ibyo dushobora kwibagirwa, akora akazi amasaha 24 iminsi 7 ataruhuka kandi atibeshya. Ariko tugowe no kubahiriza gahunda tuba twahanye n'abo mu miryango yacu n'abana bacu, kubajyana mu masomero, kubafasha mu homework, kubaherekeza gusenga ndetse n'ibindi. Dutunze computer, telefone ngendanwa, internet yihuta, dukoresha imbuga nkoranyambaga nka za WhatsApp, X, Facebook, Instagram, Telegram ndetse n'izindi kugira ngo tugume dufitanye imikoranire ndetse n'akazi kagende neza. Kandi biragaragara cyane ko muri iki gihe umuntu ufite akazi, yaba ufite business, udatunze uburyo bw'ikoranabuhanga akazi ke katagenda neza nk'uko abandi bantu bimeze. Ubu umuntu ashobora kujya kurangura i Dubai akarangura ibintu atiriwe ajyayo abiranguye mu buryo bw'ikoranabuhanga. Nyamara nubwo bimeze bityo, tubayeho mu gihe abantu batigeze babakoreye umubano nk'uko bimeze ubu. Abantu basa nk'abahorana nyamara umwe ari kure y'undi nko muri kilometero 1000. Ni kenshi uzabona wasuye abantu mwicaye muri salo, aho kugira ngo bakuganirize bakubaza amakuru, ahubwo ugasanga umwe yubitse umutwe muri telefone ye arimo aganira n'umuntu uri muri kilometero 2000. Ubu ababyeyi n'abana umubano urimo ugenda ukendera kubera smartphone. Bararya buri wese yubitse umutwe muri telefone ye, bityo ababyeyi bakabura umwanya wo kuganiriza abana babo. Ubu se mvuge umubano w'abashakanye ko umaze gukonjeshwa na za TikTok, WhatsApp, bagira mu buriri buri wese akareba hirya kugira ngo umwe yerekere undi, akijya muri telefone kugeza basinziriye. Ubu se mvuge ko mu ngo zitwa ko zubaha Imana batewe ntibabimenye binyuze muri izo smartphone. Ubu umukobwa muto w'imyaka 15 usanga yaravomye ubusambanyi bukomeye, imyambarire mibi ndetse n'imico y'ubutinganyi igenda yamamazwa n'ibihugu byo mu burasirazuba bw'isi binyuze muri izi telefone ngendanwa, binyuze muri internet. Twatakaje guhuza kwacu nk'abantu, twatakaje icyerekezo cyacu, twirengagije iby'ingenzi cyane mu buzima. Wowe nkurikiye ndagusaba kwibaza iki kibazo: mbese ninde uzarira umunsi uzava mu isi y'abazima? Ninde uzarira igihe uzapfa? Ni ubuzima bw'abantu bangahe uzazanira impinduka nziza mu gihe ukiri ku isi? Mbese ni bangahe uzazanira umunezero ku maso mu gihe ugihumeka? Ubuzima ni urugendo, kandi hari uwavuze ngo tunyura mu isi rimwe, we pass earth once. Umunsi wose ukeye ntubuzagaruka ukundi, isaha ishize ntibizagaruka, kimwe n'umunota ndetse n'isegonda. Ese ni izihe ngaruka uzagira ku bisekuru bizabaho nyuma yawe? Mbese ni uwuhe murage uzaha abana bawe ubwo uzaba uhumeka umwuka wa nyuma? Mbese uzasiga bigwa iki? Ni iyihe nkuru uzasiga imusozi? Cyangwa ahubwo nupfa bazaba bakuruhutse? Isomo rikomeye nigiye ku buzima bwanjye ni uko iyo ubuzima bwawe utabufatiye umwanzuro uko ugomba kubaho, bwo bugutegeka uko ugomba kubaho kandi bukakuyobora aho bushaka. Paulo yaranditse ati ntimugahurwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Uyu munsi ukwiye guhitamo amahitamo meza y'aho uganisha ubuzima bwawe. Cunga neza, witegereze uko bukeye bukira, iminsi ihinduka ibyumweru bikaba amezi, amezi akaba imyaka. Bidatinze byose biba birangiye, imbaraga z'umubiri zigashira ndetse ugatangira kubona ko iherezo rikwegereye, ugasigarana umutima wuzuye kwicuza ku buzima wabayeho ukabuhushura. Umunyarwanda we yaravuze ngo iyo ahigaga yahiye ijanja. Bernard Shaw yabajijwe ari ku gisasiro agiye gushiramo umwuka ati ni iki wakora uramutse uhawe amahirwe yo kongera kubaho? Abitekerezaho arangije aravuga ati cyaba ari igitangaza gikomeye. Ati ntabwo umuntu numvaga nifuza kubaho ariko ntabaye we. Ariko intumwa y'Imana Paulo we yaravuze ati narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ahasigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo. Mbega umuntu wabayeho ubuzima yishimiye, mbega umuntu ushaje ariko yareba inyuma akanezezwa nuko yabayeho. Mbese aho ugeze unejejwe n'urugendo
urugendo rwawe. Nyuma yo kumva iyi video nkwifurije kuba uwo muntu wumva wifuza kuba we hakiri kare, ku buryo umunsi we wa nyuma uzavuga nk'intumwa Pawulo ati narwanye intambara nziza. Abantu nubwo bakomoka ku migabane itandukanye, mu bihugu bitandukanye ndetse no mu moko atandukanye, ariko bose bahora bibaza ibibazo bimwe: nabasha nte gusobanukirwa kurushaho intego y'ubuzima bwanjye? Nakora iki ngo mfashe abo tubana binyuze mu kazi kanjye? Kandi nakora iki ngo mbeho nyuzwe n'urugendo rw'ubuzima ntararengerwa n'igihe? Igisubizo cyanjye ni kimwe: shakisha umuhamagaro wawe. Ntekereza ko buri wese afite impano yihariye kandi y'agaciro, golden talent, itegereje gushorwa, kwerekezwa mu cyerekezo gifite agaciro n'igisobanuro. Twese turi hano ku mpamvu yihariye, unique purposes, intego ikomeye izatuma dushobora kugera ku bushobozi bwisumbuyeho, tukaba twanahindura ubuzima bw'abadukikije. Kuvumbura umuhamagaro wawe cyangwa se impano yawe ntibivuze ko ugomba kureka akazi ufite ubu, bisobanuye ko ugomba gushyira umutima mu byo ukora kandi ukibanda ku byo ushoboye cyane kandi ibyo ukunda cyane. Benshi babaye imyaka myinshi mu gahinda gakomeye gaterwa no kuba baba mu mirimo badakunze, kandi hakaba ari ibyo bumva bakunze ariko bakagira ubwoba bwo kubijyamo, bakareka ubwoba bwo kuva mu byo badakunze ngo bajye mu byo bakunze. Ubuzima bw'umuntu buhita nk'igicu kandi imyaka y'umuntu ishira vuba cyane. Niyo mpamvu umunyazaburi yanditse ngo utwigishe kubara iminsi yacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Muvandimwe, igihe kirageze ngo ureke kugendera mu kigare no kwigana abandi, ahubwo nk'uko ufite umuhamagaro wawe wihariye watumye uza ku isi, iki ni icyo ugomba kwibandaho kugira ngo uzasige isari nziza kuruta uko wayisanze. Gandhi yaravuze ngo ba impinduka wifuza kubona mu bandi, kandi ibyo nubikora ubuzima bwawe buzahinduka. Iminsi y'imyaka yacu ni imyaka 70, ariko kandi nitugira intege nyinshi ikagera kuri 80. Nyamara ibyiratwa byayo ni imiruho n'umubabaro, kuko ishira vuba natwe tukaba tugurutse. Utwigishe kubara iminsi yacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge.